Mana nicaye hasi nagize ne kugira ngo ubone ko mbabaye. Wakurenze no muri ingoti nkagucuramo. Nge bora reka nkubwire. Imana nitinda kukwica nye nzaguhuhura. Nasomye. Wambereye umutwaro, wambereye umuzigo. Ubu si ubona njye nakeneye kuruhuka. Ndebera. Wowe wajya wita neza utiremereje. Abayica wajya ninumbira. Ubundi si uko inumbi n'undi wapfuye. Nde ako bot kamubaza unago watunganya amaguru neza nski ndeberara ako bo koko nad emwa wamfashije iki kintu ndebera abantu bose baba baguteragana shabora oya oya n'ukuri ya yes yes my friend umva reka kurambirwa ni iminota mike ndahita nza ndimo ndashaka cyangwa kiyunzu nyine tuza wirambirwa iminota mike nese mirori minota tuziri tayari ihangane shiri umva ihangane umva ko ndimo muzogatoye ni iminota mike sawa shiri so wagize vuba ukase cyangombwa gira vuba kunukire banye kikuru jeri asa wagize ko bari kumamagara ariko yewe kivuje zano kigeze dukamye iki dukamye ahantu cyari kirinda kibuze jeska Jessica. Aha, ni cyangombwa cyari ndakibuze. Ukiburiye? Ukiburiye? Shiri. Gosepe. Usuni ndo bari gitwa ni buri no. Ako nani ukasetse. Bigeza gutye. Twa. Use ni iki kimuga cyagiye. Ako nuno utaje no kuvugishwa. Ugusuvuga Bruno. Kwa ruhinja rufite ubwenge bwo kumenya icyangombwa. Ako se akagikura mu zindi makuru. Ubu yamenya ngo icyangombwa uramwanaze gusoma kwa ni? Yamenya ngo yanditse ngo icyangombwa cyinshi. Ntabwo ajetse kumbwira na. Urona iki ngiki iki kintu kiranga cyakore iki? Buretse. Wakwitonze. Sura ryo gucikinya neza. Narebye ariko narebye winjyana. Narebye. Yeska. Ahubwo umva iyindi nama ngiye nenda kukugira ntabwo tugomba kumwica vuba cya cyangombwa kitaraboneka ibyo byo kumwica tube tumwitondesheje ariko Jessica uratuma mvugishwa uratuma mvugishwa amafaranga arimo gutuma uvugishwa ntayakenera nabyumvishe ko miliyoni 60 zari zigiye kuza ariko ushyira ihangane ariko se koko sanukaraga niko ase ko udashaka kumukoraho Ase ni gute wankoraho nta kintu kizima uri kunyereka. Nese urazo unyereka nawe ni ikintu kizima mu maboko yanjye. Ariko uzi ko ndatangaye kuvuga ngo Bruno yako. Nese kari ugukeka njye ni ugukeka. Gira cyangombwa ndagikeneye. Nese ndagishaka. Ntabwo uyu nguyu nanjye ngo uyu nguyu. Ntabwo iki ngiki. Uramukunda uri kumugira satema none ko mutuka uwo nawe garabizi ko mukunda none se ko muvuga ko nshaka ukande uri yandese byakurikiye yo yakirundi ndi ndizeye mfite umusore
Nyuma yuko ababyeyi be bishwe n'impanuka akajya kurerwa mu wundi muryango, yakuze azi ko ari ababyeyi be nyamara atazi ko bamurira aribo bisha ababyeyi be. Ese nabimenya bizagenda bite? Umwana bakundanaga bakiri bato batandukanye hagashira imyaka myinshi, Iribagiza ntazi ko umusore wa mwihebe yari kumushaka ngo bakore ubukwe. Ahangaha ni kwa Iribagiza Ariane umwe bitaga Bebe. Ese azamubona bamenyane? Nyirantambara yangira Iribagiza bikomeye ku buryo atifuza ko yazitabira amarushanwa y'imbyino gakondo azabera muri Amerika.
nibyo nta nibindi ngo genje kufata genda uwambare wacitse kuri hanese zivuga yuko uzajya muri Amerika sibyo Sowetse kunsakuriza wowe simana mwishuru igikubabare Niko Rugema ntashaka kwiribagiza amenya ko ari bo bamwikiye ababyeyi bizagenda bite Soka sigenda gira vovo Na soka genda nasoni Ntacho Ntacho Hanyuma iki niki Mama wani na mama Mama na mama ni na mama Mama na mama ni na kwa siri boche Mama wani Soni Uki filime yitwa inzira y'umusaraba ni inzira y'umusaraba koko dukurikije ibiyikubiyemo mukurikize amabwiriza y'abatoza babaha byumvikanye ndabinugira ikibazo rwose